umukobwa mwiza cyangwa se umukobwa ukwiye kuri we yambara ati imyambarire ihwitse ku mukobwa niye idahwitse ni iyo njye ndumva kwambara imyenda migufiya cyangwa mikeya nta kibazo kirimo icyo mbivugiye ubu tubangamira abana b'abakobwa bari muri iki gihugu ku myambarire yabo ngo turi kurinda abagabo bananiye guhindura igiso zabo ahubwo se baracyambara bakuyemo imyenda niye bambara kabasigaye bambara ari batatu bakuyemo Ni bindi bintu naho umuntu uje gute kuroko muri creche ugiye guheka abana nabikozeho kabiri which na giving a structure nkereka buri muntu wese uko nteye ndetse akanabiba biri open hari kubimwereka biri covered none ngene mwetse biri open bisa nkaho ari kuri wambonye muze research ya wakoze ariko ikintu gitangaje no kuri research yawe wenda wayikoreye kuri community imwe itari civil ibyo rero ntekereza ko imyambarire itagakwiye kuba iba ikibazo ahubwo mentality y'abantu batubona twambara iy'abakibazo muri muri research yawe ni ikintu gikwiye nakubwiye ngo n'ubu ndikwije ntibuze ko viyore nyinshi igaragara mu barabuka ndi batibambara bakikwiza Amir nimba nambaye akantu kageze hano tugasohokana sometimes nimba n'ishati nayengeje ari akajipo umuntu ututse akagira ngo n'ishati gusa nambaye uri kunyumva akagira n'ishati gusa nambaye Ami, I'm pretty sure ko nawe nimba utari w'iki gihe wowe ntabwo ngo w'iki gihe nimba ko kugifite za ndangagaciro nkeye hari n'isoni zizakwica ikindi kwavuga ngo urya gapfundi cyangwa gatera amatsiko nta matsiko zanjye voilà reka ngire bize mu kiganiro focus strength podcast nk'ibisanzwe ndetse mpamvu ubona bya chance ndi kureba umutwe rwe imbere yanjye kumva arasa neza pe tu reka ndikuvuga abantu benshi barakubona mu kanya nge ndi Amir imbere nk'ibisanzwe nkaba ndi kugira ngo tuganire ku nsanganyamatsiko irenze uyu munsi bivuga ku kintu kijyanye n'imyambarire muri community nyarwanda ariko mbere yuko tujya ku myambarire ndagira ngo nsabe umutumirwa wacu abibwire anabasuhuze ubundi mbone gukomeza muraho neza nitwa Cyomoro Audrey Rutagengwa aho ndi umutumirwa w'uyu munsi Cyomoro meze neza cyane abantu bashobora gukunda nkurikije ibintu twakoze bajye bama comment ya sinzi soma shanaye ndabakunda cyane abantu bakurikira focus train podcast ni abahanga bajye bashyira comment buri kintu cyose wavuze bajye quotes bakotinga uyu munsi rero bakeneye quotes nyinshi from you yego ready kuzitanga cyane ako bavuga ko ingiho rutsinda byo urumva nta ntarundi watsinda ni ngiye oya ningitse reka dutangire ikiganiro twinjira mu nsanganyamatsiko y'uyu munsi aho tugiye kuganira ku kintu kitwa imyambarire cyomo ubundi ntawe uyu munsi nshaka twibanda ku bakobwa kuko abahungu bigaragara ko kugeza ubu nta kibazo gikomeye nta nkeke bateje ariko abakobwa ntago muvugwa ho urumva cyomo umukobwa mwiza cyangwa se umukobwa ukwiye kuri we yambara ati imyambarire ihwitse ku mukobwa niye idahwitse niye njyewe numva ko umukobwa uwitwa ese ngo ni igitsina gore ubwo ni umukobwa umugore mukecuru numva yuko yagakwiye kwiyambika akikwiza umubiri wose nk'abasiramukazi nk'abasiramukazi oya ntiyaba nk'abasiramukazi ko si we wenda bishobora no kuba byamushyuye cyangwa atabimenyereye ndetse no kwitandira ariko akikwiza ubwo uri vuze umubiri wose no guherahe kugira ngo umuntu ukurikiye utumva neza igisobanuro cy'ijambo uvuze abashe kubyumva umubiri wose kuri icyo muntu guherahe kugera nk'ubu ndikwije ngewe uri kwije yego hari mbona mu gatuza hadafafunguye ukwikwiza kwanjye mvuga nuko buriya hari ibintu abantu bitiranya ngo ngiye wavuze ngo akugambaye ubusa ngo ajye biyambika ababazi ngo ni ugupfuka kuva hejuru kumusozi kugeza ku mano hoya ntago ari byo nk'ubu ngubu ami nshobora kwambara agakote kanjye keza nkambara agapantaro nkashyira agakote ukarekaho n'ishakoshi simba nikwije hari ikibazo nteza abandeba of course umuntu ukureba ashobora ubundi ipantaro ntabwo iva n'imiterere y'umugore turi kureba hari ukuntu umuntu ashobora kwambara ipantaro ariko imushushanya imiterere ye ku buryo ateza ibibazo kurusha uwambaye ikanzu ariko ingufi oya ntabwo bibaho ahantu biteza ikibazo ni igihe yambaye ipantaro hejuru yambaye akantu gato umugongo wose uri hanze
sometimes icyo kibere kiri hanze ndetse n'indiri hanze aho niho byaguteza ikibazo ibice umva biteza ibibazo abagabo nibihe ku mugore amabere mhm ikibuno mhm amaguru mhm n'inyuma mu mugongo sometimes na hano nyine ubundi ni hose ukuye aho umuntu sibyo ikibuno gihora gipfutse ubisigaye na amaguru amaguru so yakuteza ami ubu amaguru yaguteza ikibazo ndagimaze kuvuga oya aho ngaho ni nk'umuntu yakabaye afubika eh umuntu akagufubika amaguru amabuno n'amabere n'umugongo byose nyina gapfuka ese kurumva ntahasige kuko kaguru nziko ari guhera hano hasi kugira hano muri hashe oya akaguru no guhera he kuri wowe naho uvuze ariko nta use wapfuka n'ibirenge hoya ntago wapfuka ibirenge mbese nimba mvuze ngo umuntu kwije kugeza kuri kano kano abadukurikiye kugira tubyoroshye mfatiraho urugero uko ukomeza ubwipfije ukomeza uko nikwije ese ntibazo wateza cyane wana ikibazo nguteje kandi ya panari fashion ndayambaye kukiramfashe ushaka kutagiteza ndere kwiteza abadukurikiye abadukurikiye baza nawo kutubwira ikindi ni umwambaro umwe mu myambaro nekereza ko umuntu yakwambara buri munsi ntabi yayambara buri munsi nago nyambara buri munsi ako nabikinga sho kongera ijya gusa nka yo nyinshi ndashaka kukubwira ko uko mbyumva nge ndumva kwambara imyenda migufi cyangwa mike ya nta kibazo kirimo ndese sinayimona cyane buri umukobwa Amir nabikozeho kabiri ibi bintu ngize n'Imana zana this topic ndayikunze na cyane numva nyisanzemo mwaka ushize nenu y'inyamirambo navuye ukumva ni inyamirambo ko nenu y'ikimisagara ku isoko navuye ikimisagara ku isoko nambaye icyo gihe nambaye ni kawutura ako nago yari ngufi cyane nambaye kawutura nambaye n'agapira agatishat kamfashe which na giving a structure nkereka buri muntu wese uko nteye ndetse akanabiya biri open hari kubimwereka biri covered none ngene mwetse biri open bisa nkaho ari kuri wambonye sinabikoze mu intention yo kujya ngo nkururi iki ahubwo nabikoze mu intention yo kujya ngo ndebe feedback ndabona bamwe nkabaca bakavuga ati eh utamuze umukobwa ari ese katangiye kwambara ubusa uko batabimenyereyeho nagiye namaguru nagiye namaguru kugira ngo ngende mbona compliments menshi kuko nagoye gutega moto ngiyenda namaguru usanga ibigambo bakubwiraga ni igambo so disrespectful ukabucyenda nko ku munyonzi nabo nyina bayifite amagambo ye yatabwenda nko kuri imihanda ugasaba kubwira rya jambo ribi nange ntinye kuvuga imbere ya kamera sibyo arayimbwe kuko nubundi nange what I'm wearing ndimo kumuha right ndimo kumuburenganza bwo kumbwira ibigambo yishaki. You see that? Nkabona umuntu araje sometimes ashatse nko kunkora kubera iki ni nka welcome na muhaye. It's up open. Nkabona ndaraje nkumva sister ngo amaye namba yawe. You see that? Nawe ndanarebye ngisura ndi seri. Ese nitwaye gute? Just kwa ndebe inyuma the structure y'ukuntu nambaye. Nyine nange na make sure ko nambara bituma bavuga cyane namba bitena we byagenzi banje. Ugasa nyine buri muntu wese arimo kuzanya ibwira ibintu yishaki. You see that? Ariko nigusoreze. Umunsi wa kabiri nambara ijipo ndende. Ndende. Yari ndende nayo atari urunu rutaratse. Yari ndende zizazifashe zimanuye neza ari ndende. Akwita gucumuza. Sibyo? Nambaraho n'umupira usanzwe wa valise. Ufubitse amaboko. Na hano yeje mu gatuza gutye munini urenga ukamanuka kuri ajipo gato nyishya no dusandaye twa ndagenda still ngenda muri wa muhanda straight kandi hamwe naciye ariko nabonaga good compliments tantuka nizo nabonye namba ya kawutura bambwiye gati se bamwe barambwiye kumva ni giye bataba kwibuka cya gusubiye ko nako gakiga yabenshi twadusa barambwiye ati eh mbega umukobwa wambaye neza ati sister uri kwije nuciyeho kuri moto yenda ambwiye ati yego yego uri kwije ni byiza nibiki you see that ami byampayishema ngenda mu muhanda wose numva ndabyimbye numva ndishimye numva sinataha numva akaguru najyana za kicu cyo nuko naye mfite ubushobozi bwo kugenda namaguru ako numva ndishimye numva nshaka ko uyu muntu wese ambona numva ndi proud numva ndavuga ati iyo mbana agendanye na mama nibwo yakumva ko afite imari ihambaye ariko cyomo ukiri aho ngaho yego nkunze research yabakoze ariko ikintu gitangaje nuko research yawe wenda wayikoreye kuri community imwe itari civilize
na trying za ariko nko mu bihugu byateye imbere none ndahera ku nganda z'ukuri myenda ubundi myenda ntekereza ko kurwa bitewe na event hari iyo twita kajoya nkitwa mba isanzwe ariko hari myenda twita bikini yuwambara ari mike yo ku mazi hari imyenda noneho yaremewe kwambara mu rugo cyangwa bitewe na event y'ikintu ndimo cyangwa se nuko wiyumva cyangwa nuko waramutse ibyo rero ntekereza ko imyambarire itagakwiye kuba ibikibazo ahubwo mentality y'abantu batubona twambaye niyo yabaye ikibazo muri iyo research yawe n'icyo njye nkuyemo abantu bavuze muri wagiye mentioning n'abantu bo ku kimisagara tuzi level y'imitekerereze y'abantu baba bari ku muhanda umunsi na abanyonzi abamotari abakarani bo mu isoko ko baba hari abantu mbega bafite imyumvire yindi ikiri inyuma idafite ikintu na kimwe kiri scientific ishingiyeho idafite na poe nimwe iri wende iri morale ishingiye ko nk'iyo giye wabaye kabutura niki wangiza ntacyo ntekereza ko wayambaye bitewe n'uko waramutse uyambaye uvuga uti ndashyushye harashyushye ndambariye imyenda kubera ko numva ari kumaye amahoro nta kibazo kirimo oya nta kibazo kirimo nubwo mbere imyenda miremire rero mu ndangagaciro abantu batekereza ko tureba ntabwo tuzibaringira mu myenda ko yaba miremire ya migufi yose ivamo iyo ugiye gukora amabara ivamo ahubwo ishyiba kigenderewe ni intention y'umuntu wambaye ukurikije iki nawe uze mbibona n'ejo bundi byateje ikibazo ku muri arena hari umukobwa wigeze gufatwa anafungwa azira kwambara imyenda ibonerana cyane igaragaza imiterere ariko mu itegeko ba definisi ubusa icyo ari cyo ubusa bw'umugore cyangwa bw'umugabo buradefinisiwa mu itegeko bwo ni imyanya ndangabitsina yabo imyenda ngabitsina rero mu gihe imyenda migufi bipfuka n'imyenda miremire bipfuka numva nta kibazo cyaba kirimo dore ko akenshi kiretse ari ukwemera uvuga uti ndi umusilamu n'abanyonji n'amahame y'ukwemera kwanjye cyangwa ndi umurokore mu ADP n'abanyonji n'ukwemera kwanjye ariko utagendeye kuri croyance ukavuga uti nshingiye ku myambarire n'inganda zikora imyenda zirayikora kandi turaziblesinga numva nta kibazo cyaba kirimo uri kumva ni test nakoze ahantu hamwe yivuze ko ntakoze iyo myambaro iyo yambaranye rutarama nta muntu uri kukubona wambaye iyo ngufi ngo avuge ngo dore kuri ana nabikoze na Kicukiro ako wendaho ntabwo nagetinze compliment gusa compliment ijo rizabikore nk'igacuriro rya rutarama cy'imihurura impamvu ndi kuvuga karitsiye nk'izo ni karitsiye tuzi neza ko mu Rwanda zirimo community civil cyangwa se bienedict cyangwa se uzabikore nko mu bihugu by'i Burayi kandi uzabona ikibazo kiri muri ibyo bintu aho ikibazo kiboneka ryari ni ikibazo cyane n'imitekerereze kushukujyanye n'imyambarire aho ngaho rero ntekereza ko imyambarire migufi cyangwa mikeya yagakwiye kuba ishingiye ku mitekerereze yambaye kuko impamvu koze yatumye umuntu yambara imyenda migufi cyangwa miremire niyo yakagize agaciro kurusha kujajinga imyenda hari abantu bambara imyenda migufi ariko atari inkozi z'ibibi n'urugero ariko nawe aba yambaye aba yumva afite isoni nta soni hari mugenzi wanjye ejo bundi twasohokanye mu rugo we yatashye ubukwe njyewe ne nagiye kumusura ndamufasha yitegura dusohokana nyine ngiye gutegana watega ye yambaye ikanzu yagenda yimanura ndamubaza se ko wayambaye ntawe uyikwambitse uri kwimanurira iki plito yayambaye abizi ko ari ngufi si ubwa mbere yambaye abizi ko igenda izamuka n'iki akagenda arwana nayo na benshi kandi akagura abona ari akantu kangana nk'umukandara aba yawuguze kana biranahenda irahendana cyane akagura abona ari akantu gato amiri ejo bundi nagiye ku gisimenti ngiye kurya ahantu hari ahantu nkunda ibiryo byaho cyane ngiye kuharya narebye almost abakobwa benshi wagira ngo bapanze outfit yo kwambara almost bose bagambaye ikintu kiri hejuru y'amavi none si n'amavi gutya hano hagaragara kiri nka hano abenshi none hejuru buriya kera ukuntu umukobwa cyakira ibintu wa mucano nawe gikomeye cyane hasi yagaya kambara akantu kagufi kageza cyangwa hano hejuru reka kambara ikintu gipfutse hano hose yaba yambaye ikintu kidapfutse hose hejuru hasi akambara ikintu gipfutse ya making us nimba ari full hejuru aba half nimba ejo ari hafu hasi araba full uri kubyumva ariko uravuga mu cyo Rwanda like tubare nko muri 2011 ejo bundi cyane nejo bundi ariko iyo research nayo ikoze ndayizi neza
nejo bundi ariko yamekinga gashako bitabaho se ubusa hamwe abo busa handi ase nkahipfutse sibyo akuje ubusa twabonye bwo tegeko teganya na okay ubuke bw'ubusa ubundi se wabikwemo byose uko nundi nicyo washaka kutwereka ntabwo ari cyo bashaka kubereka ugiye kwica vibe by'abantu bambara rero oya murabo bagamije kwitsapira no kudashiha umwana yavuye wabonye muri sama turi mu kwakarindwi aravuga we yambaye nk'ibintu yambaye kubereka kangusore izuba saa munani ibindi bavuga ari saa munani byambaye izuba mu kwakarindwi cyane cyane narabyiriwemo byambaye no ku kazi urumva ko ufite ikibazo kandi bureka nibyo ngibyo ndetse nta ntambuka wumva nta soni ufite kandi amil ikindi naso ibiteye amil njyewe nawe n'urugero njye n'umushuti wanjye nshaka gusohokana n'umushuti wanjye yiteye imyambaro yambara nkagira isoni nkunda tuvuge nkunda gutega moto cyane nta mutwe njye mfite nkunda gutega moto cyane umumotari akambwira ati ye ati rero uriya mukobwa kuntu yambaye uzi ko isoni zinyisha atari njye ubyambaye atari nanjye umutwaye tube twese gato pito uwo mumotari ni umubyeyi ese ami buriya kera niho wajyaga gushaka umuntu ukumva nabyita nko kumunyotera ukumva umufite amafimba ntumuzi n'iki twamarana n'igihe utanzi ngo wenda hano ku matako nsagute se mfite ikibibi cyane ntacyo mfite sibyo ukayumva ngo ute amafimba ukumva ufite n'imari ku buryo ku munsi wacu w'ubukwe uba wumva hari package nini wibitseho ku buryo ubu kuba wica avuga ati hehe ninjo uwo kumva nyine hari package nini wifiteho kubera iki kwikwiza no kangusoreze kwiha kwikwiza amir nimba nambaye akantu kageze hano tugasohokana sometimes nimba n'ishati nayo ngeje ari akajipo umuntu ututse akagira ngo n'ishati gusa nambaye uri kunyumva akagira n'ishati gusa nambaye ami I'm pretty sure ko nawe nimba utari w'iki gihe wenda uvuga ngo w'iki gihe nimba ko kugifite za ndangagaciro nkeye hari isoni zizakwica ikindi nta matsiko uzangirira kuvuga ngo burya gapfundikiye agatera amatsiko nta matsiko uzangirira aho ngaho ni ikibazo ko abantu bakera bari bishyaga ntabwo twifata ngo tubigenderaho n'umwanga niba umukobwa se sinzi na kera avuga hariho ariko ubu ni kwambara ubusa ni umuco nyarwanda kwambara ubusa kwambara imyenda mike ni umuco nyarwanda dore ko kera niba natwe tushyiraho n'utuduki ariko kera n'amabere yabagari hanze mpamvu kera ntayo noneho aho ngaho ukihari kuvuga ngo umuntu ngo za 2011 umuntu yambaraga imyenda bwarugujije aho ajya kubona ukuntu umuntu w'umugabo arabyutse mu gitondo agiye ku kivu yambaye ikoboyi nk'uko nambaye nonsense ubuntu ugiye ku mazi hari imyenda yagenewe amazi twita bikini clothes cyangwa bikini wear hari iy'abagabo n'iy'abagore igomba kuba imyenda mike kugira ngo utakuremerere ikajyamo amazi kandi uri koga icyo gihe kwihuta bikanga no kugira bikanga no kuba wamuvuga bikanga baprefera ko ubishoboye wakwambara ikariso n'isuti ku bagore cyangwa se ukambara ikabutura nabwo idafite umufuka kandi itanafite itanakoze muri tisi idabika amazi cyangwa itaremera ku bagabo ibyo bintu rero ntekereza ko nta kibazo kirimo kuba aho kera wavugaga umugore yakwambara imyenda mike ngo birarinda wenda umugabo kumva ko afite imari nta mari yabaga irimo kuko mu bintu abagabo bayinga ku mugore sexually imyenda muyikora mwayikuyemo sexually imyenda ibe mike ibe myinshi muyikuramo mu kubayinga n'ubundi ni ikibazo gikomeye umuntu n'umugabo kubayinga umugore utazi uko nateye aba ari ikibazo gikomeye kubera ko umuntu wese akora natayi preferi mu mutima we no mu mutwe we niba agiye mu mutwe wanjye nk'undi mukobwa n'urugero wenda uteye nka buji ungana hose unanutse ungana hose agahora yambaye ibyo byenda uvuga ngo byo kwikwiza nzamubona nte ikintu mba nkeneye rero ni iki ni uko wa muntu mureba akavuga ngo niba uri umuntu utaye nshaka arayifite I'm going for it rero ku bijyanye n'imyambarire uyu muntu aramenya sezo abasha gusoma sezo akamenya ngo muri sama twambara iki muri winter twambara iki muri dry season twambara iki nijoro twambara iki ku manywa twambara iki mu rugo twambara iki kw'icyomoro ibyo bintu rero nubifata ukabihuza n'umuntu ugiye muri suwara yambaye ikabutura ngufi yagiye muri nightclub it's normal utari normal ni uwaje yambaye nk'abasiramu mu kazi kandi uje mu kabari Amir hari ibintu urimo kwibeshya njyewe cyomoro ntago nzajya gusaba ahantu akazi reba
buriya hari ibintu bimwe kwitiranya Amir kuvuga ngo kwambara ukikwiza ndi kumva muri mentality yawe urimo gushyiramo ibijipo by'ibihuti bipira no nakubwiye ngo nubu ndikwiza ubu uri kubona utazi structure yange uri kubona nani nzi kandi mbyibuye ntabwo urukundebe ndaza kuza kwa kumenya ikiganiro ndebe nawe ampisha ko urimo kubyirengagiza ubizi Amir ntago nzajya gusaba akazi n'urugero nambaye akantu kagereya nicara wenda tuvuge gutya boss akavuge se umukobwa arambaye ntiyambaye ukabona yemo gushaka ariko nige mbikunda yaje mvuge umuntu this is hot girl abonenda breast out yavuga ni oh wow this is my machine for how long career for how long what do you mean by how long nyine azin depends with the work nje dimanje gusaba kazi ko mukabari nkaza nambaye gutya ndaje gutya nje gusaba kazi ko mukutwa guiding nkaza nambaye nkiringi wambaye bindi bigi hago ndi kubyumva ibindi bindi bintu naho umuntu uje gukekora ko nko muri creche ugiye guheka abana ugiye kunyerira kandi nafasha umwanya ntakije no I was just uriko kamubwire we ya mi ngewe ntanakubeshye umukobwa wifije pe wikwiza uvuga ngo yambaye ibintu bikwemesha kwiyambaye agapantaro kagasha kwambara agakanzu keza kazima niyo kaba kagufi cyane nk'uko nabivuze nagize gusobanura neza sinzi mutabyumvise navuze ngo muri mu kintu twita imyambarire n'inganda zikora imyenda zirabizi hari ikintu bita business dress hari ibintu abantu bakora business hari business clothes zirazwi sometimes suits n'ibijyanye nayo byose na executive suits n'ibijyanye nayo byose babizwe noneho mu bijyanye na nakajo ari naho bagomba guteza ikibazo muri business neza ko abantu batagongana ko duhere kuri government yacu ubuntu kuri bimeze ntabwo bose babigambana ahubwo niko ku isi hose biba bimeze ubona ko ariko biba bimeze ku isi hose ikijyanye na business leadership hari imyemerere hari imyenda yagenewe ibyo bintu ariko ahantu habera ikibazo rero abantu bagatangira kutwumvisha ibintu tutumva neza ni muri kajo kajo ni iki ni imyenda umuntu yambara uko abyumva bitewe na winter season ku isomye niko bambara imyenda umuje naje nambaye gutya uyu mupira nisengeri gusa imbere kubera ko nabonye hanze hakora cika ni kabona ntabwo ndi bwambare coat costume nje gukora ikiganiro nshaka gukora ndi alese ndavuga nirekana mbari uyu mupira ko sikireme ishati kwina shuba cyane nje bisengeri gusa urumva rero nasomye sezo undi mukobwa nkanje warebye ibintu nkuko nabirebye yambaye ikabutura ngufi cyangwa kola ni shati cyangwa na crop top ntacyo bitwaye undi yaje yambaye aka gatopu gatoya katagaragaza inda it's okay what is the problem ibyo ndi byane z'ubusambanye uri mu bizi rya kubyera cyane amin nimba tuvuge no ndagira nkuze ko vyoreje kigaragara mu barabo kandi batabara bakikwiza mu barabo kankubwire nuko ntayandi bahita mafite nundi bose babase kankubwire nimba amin n'urugero cyotse mu kabari cyangwa muri restaurant cyangwa iki tuvugana hahuri abantu benshi nambaye wenda ipanaro cyangwa nuko nambaye uko nakutemo kubona my body structure sibyo break ntabwo uzangirira reactions ariko hold on ninza nambaye akantu gafate neza urana musi kibuno neza gafite neza munsi y'ikibuno nambaye n'akandi gafasha amabere gusa uri kumva none tuvuge nashyizeho nuko turere ni iki uko uzambona deza niyo yaba amaguru hari aza kumakinga ugira body reaction na hano gusa n'amabere kubona the structure yayo ninda no kumanura hose hari bizajya reaction sibyo Urabyemera cyane kuko ntazi ngo ni manini ni mato ikintu cyitwa sex mu mitwe y'abagabo biri psychic ni ibintu biba mu mutwe n'ubundi structure n'ese ko umuntu yimagina akeje akira kandi ntacya natanabona uri ujya kwimagina hano urimo kureba ukuntu turemye n'ubundi nijoro n'ukuntu binyura mu nzozi zawe imana yakuna biremye ukeje akira kandi ntacyabaye nta n'umuntu wabuye utanibuka n'ibyo wamaze kugusanga witashije mu gitondo ibyo ngibyo rero ni ibintu uko umuntu atekereza sex twe experiencing psychologically kuko twe experiencing physically kureba umukobwa ntabwo bivuze ngo umugabo wese umukobwa wese ubonye wambaye imyenda mikeya urabaho ni
cyangwa se urifuza kuryamana nawe. No no no, ntabwo ari cyo bivuze. Ahubwo amahitamo tugira nk'abagabo n'imyi na preference tugira n'ubundi buzizi. Ari cyo ubundi ukabona umuntu ubwe ambaye imyenda yikwije ariko ahuri na preference yawe kuri kumwe imagine mu mutwe wawe. N'ubundi aragukurura n'ibivano bagukurura. Ahubwo kigenderewe ni iki? Abantu bari civilize barenze iyo level. Acyangwa se kuba civilize no kurenga iyo level. Yo kubona umuntu mu myenda ukamwe imagine mu buriri. Ahubwo ugatekereza ko umuntu ahitamo imyenda bitewe na saison uko abitekereza. Aho niho hantu twagarutse mu kiganiro y'ubunsanga tuduganiraho. Sexually, it's okay. You can attract me. Ariko bibaye ibyo nta muntu wajya ushyira polisi kuri piscine. Ndakubaza se. Kuki nta polisi aba kuri piscine? Kuki se? Buriya, ami. Kuki iyo ugiye gupresenta umukobwa cyangwa se umufiyanse wawe muzashakana? Kuki ataza mu rugo muri, tuvuge ni urugero. Kuki ataza mu rugo muri ya myenda, nimba we ntacyo azi imyenda migufi gutwayo. Kuki ataza yambaye kwa kumwe? Oya, icyo muyaza. Kubera ko n'ubundi kuba yaza yambaye imyenda yikwije. Ntabwo bisaba ko kuri social media afite. Aha, tureka kurebera. Ntabwo kuri social media n'undi iwacu barayabona. Ari kuri biki, ari kuri bici, ari kuri iki yambaye imyenda mike. Bose barayibona n'ubundi. Nabi wabo ntago abizi. Hari benshi baba buri abakobwa benshi hano ntago abizi ko iwabo asoka yambaye nkuku afite akandi yashyize mu ishyamba. Imyenda ni relax. Imyenda ni nuri sikera kuki batavyoranaga kandi bataranambaranaga none. Umuntu yabaga afite amabere ari hanze tuyareba yose ari ewana. Boobs zimeze neza zimeze hagaza gutya. Ukamucaho kumva ko n'umukobwa muturanye ntago bikureba. Ukagareba imbere nk'umugabo ukagenda. If that is. Kera ndakwibutsa. Niyo mentality rero tugomba kuba dufite. Kera harya bambaga imyenda. Zari mu. Kera kwangirika. Kera zari mu amini. Ni nkanda ari ishabure. Ariko ishabure zabaga ari ngufi. Bikozwe mu ki? Ni mu mivumu no mu mpu. Mu mpu. Ntabwo buriya wari kubona uruhuru gupfuka hasi no hejuru. Kizima ko zanahendaga. Ntabwo zahendaga. Zarahendaga miri. Zahendaga gutse kandi abantu reka rero mubwire. Uretse ko n'imyenda y'ubudodo iyo kera tuvuga yari hari imyenda y'ubudodo yageze mu Rwanda muri igihe cy'1773. Ku bwayo imaze imyaka y'imyenda y'ubudodo yageze mu Rwanda. Bize ngo icyo gihe n'ubundi imyenda y'ubudodo hano tuba tuyifite. Niyo mpamvu wabonaga rudahigwa ku mafoto, Musinga bambaraga imeze nk'imikenyero. Imyenda yari ihari ariko abantu banga rugufi rwamburaga imyenda ibintu bikeya cyane ntabwo byabaga ari ibyaganje kubera ko indangagaciro abantu baba bafite sex ntago attraction cyangwa se kwatract umuntu bibera physically ku bagabo n'ubundi ni ibintu biba psychologically kurusha uko biba physique niba physique ushobora gutanga nka 20% ariko 80% biri psychologically kuko ari ibyo abaganga b'abagabo bajya bavira abagore bari kuvura. Oya buri muganga abafite this skills zinamukaruma. No, sina skills. Ahubwo bita self-discipline cyo kumenya do's and don'ts. Ikintu cyitwa uburenganzira. Ntekereza ko ni n'amagambo abiri. Ni ukurenga inzira. Ntabwo wowe ufite uburenganzira bwo ufite iteka ngenerwa. Ugenewe iki nk'umuntu? Nk'umuntu ugenewe iki? Kugira uburenganzira mu cyongereza bitandukanye neza. Uburenganzira mu cyongereza ntabwo ari right. Ntabwo ari duhura mu gifaransa. Ahubwo ni privilege. Privilege ni ukuvuga ngo ni ndaguha nk'urugero kugira ngo ubyumve. Kubona irangamuntu, irangamuntu ko ni irangamuntu. Ni right yawe. Ugomba kubona irangamuntu nk'umunyarwanda. Ariko kubona passport ni privilege. Ni uburenganzira bwa immigration. Ishatse irayiguha cyangwa ntiyiguha. Ariko. Ntakosa abakozi. Hano. Rero nabyo ugomba kubira muri ubwo buryo. Kwambara neza ku muntu biri right. Kubi judging abiri privilege nimbishaka ndabireba nk'imyambaro igayitse nimbishaka ndabireba nk'imyambaro ihwitse. No no tusha kureba generally tuke kureba on the side Amir wenyine no mu mitekerereze no ku side ya cyomoro. Reba around the community urimo. Umukobwa Amir, umukobwa wambaye atikwije. Cyo muva muri emotion. Niba uvuze in general tureba ibintu uko biri. Hari amategeko abiri muri iki gihugu. Hari amategeko y'umuco n'amategeko ya leta. Toto sibyo by'amategeko. Ayo mategeko uretse gato. Tujye mu baturage. Ayo agenga, ayo agenga kirazira, niyo agenga ibikorwa n'ibidakorwa mu gihugu. Niba ugiye kureba in general rero, nabo bashingira kuri ibyo ntibaca imanza. Bivuze ngo amategeko ya leta, ubusanzwe wabonye ubwo ari bwo, ntabwo waba ugaragara. Icya kabiri, amategeko y'umuco kwa buri myenda mike n'umuco nyarwanda. Turabyemeranya ibyo. Oya ntabwo tubyemeranya.
umuco nago nawo kuranye nakoze wacu umuco ari umuco no wanyu mwakoranye reka ngukwibutse kwambara na mahitamo y'umuntu kwambara ntaga na mahitamo y'abantu bakureyo hanyuma urambara ariko ukagira bo guhisha yifuza ariko ubiye guhindura concept maze kuvuga urambara ariko ariko wambaye bike uyu no kugusha na ugusha hagura uragusha uragusha ndabaye yaraguye uranago nanaho urimo no yaraguye urimo kumurambarara urimo kumbwira ati rambarara noneho urya ariko cyo mutu tureke kugenda abana ku bashuri ngo amamodoka zitabagonga nicyo ushaka kuvuga bajyane ahubwo se menya ngo nabyita ngo ikira nimba ari umuhanda mubi uhindure kuko ndakeka atari umuhanda abayinzi rimwe se yonyine ijya ku ishuri shitirwa na ishuri tuvuge n'urugero nk'abantu bigaze kuri apa ngo kuri inkoko no kuri apa kopi ngo cyabadaje kumuhima ntabwo bishoboka okay noneho nta kuntu se sibyo nta kuntu nimba ari kuvuga ngo ni club bagiye icyo mbivugiye ubu tubangamira abana b'abakobwa bari muri iki gihugu ku myambarire yabo ngo turi kurinda abagabo bananegurindira igisuzuma ahubwo se baracyambara bakuyemo imyenda niye bambara kabasigaye bambara ari batatu bakuyemo ntacyo bitwaye nyereka amafoto unyereka uwambaye n'uburenganzira bwawe basanga ari ugutambara n'uburenganzira bwawe ubwo burenganzira nibwo burimo gutuma abagabo abo bagabo rero amategeko bagonga arahari nawe umugabo uzakora ikosa ryo kuprovoka cyangwa kumenyera umwana w'umukobwa kubera imyambarire ye itegeko riramuhana ntugire ikibazo ni gake cyane kuko nababwambara ntabwo bazi amategeko abarengera avuga reka dukore ikintu kimwe muri kiganiro reka tufashe ku minota idukurikiye kumenya amategeko ahana umuntu waviyowe kubera imyambarire ye icyo kiza cyo mu hari amategeko cyabafasha cyabafasha ko bakambara basi bakobwa beza bambara ntabwo ari solution kuko kwambara ko bagomba ko nundi baba bambaye barambaye yendo bavuze ko ihenda does man nta kwambara ntako nta sha ntako hari foto nyigeze kwe ku muntu dukorana kare yarabakobwa batatu ye yambaye akantu koroshye koroshye cyane gafite uruhunga rura rwakora yari ijipo ndende igera ku birenge noneho hano gutya yariciye ikibuno cyose kiri hanze cyose iracyo cyo cyose kiri hanze na hano gutya kumande igici nise kuvuga se man icyo gita mbese icyo gitambaro gifashwa kirambura nani ubwo akuramo umwenda w'itorosho cyangwa agatambaro wanaguza ku meza kubera iki ngava nka comparison urimo ufata imyenda y'umuntu yaguze amafaranga menshi kugira ngo itorosho ndahuye icyo gitambaro kirambuye kugira ngo nkumvise ko nta bugari bwacyo nta bunini nta myambaro imyenge irimo iruta naka gatopo mena kwa kuropa urabizi ko gatakuropa aka kakuropa umubiri wako narufu uya teka umubiri ndavuga uko kareshya ubugari bwako noneho rero reka dufate umwanzuro kwambara imyenda mibi cyangwa se migufi yakuri nko kwabyise bitwaye iki biha icyambere ubujya mu Rwanda dukurikiye yumva uruhande uhagazeho n'impamvu zikurengera mu Rwanda ngiyewe banyarwanda icyambere si nkubeshye tuvuga ngo ni umuco ni iki buri umukobwa wikwije umukobwa wikwije ntacyo asa nkacyo ami ndetse nawe abari proud icyo ni icyambere icya kabiri umukobwa wikwije n'umubonye wese aramwubaha niyo yaba ari amagambo niyo yaba ashaka kukwaprochinga kukumenya cyangwa ari n'izina cyangwa ashaka no kugusaba nimero hari uburyo azamo butandukanye n'uburyo bwa wa wundi kwambara neza icya gatatu simpubeshye nta muntu ugaragara nk'umukobwa wambaye neza kandi n'ikindi kwambara neza ke kubyita nk'amahuti bipira bijipo no ibikanzu no umukobwa ashobora kwambara neza agashyira n'agakoti ke karekare n'ishakoshi ihenze kandi binahenze n'ikote rye rihenze umukobwa akaba ari classic asa neza aina smart ntacyo wamunganya ni wa mukobwa ubona mbese nawe afite gutya ku murongo kugira ngo byorohe kureba ndashaka kubasobanurira kwikwiza noneho kugira ngo umuntu ugukurikiye yumve kwikwiza aho hereka ruvuga kwikwiza ni iki kuri wowe ni ukwambara iki gupfuka he gusiga he kwikwiza ushobora kwambara ipantaro ipantaro izi jinsi twambara ntari bizisanzwe ukabashyira n'ikote ryawe ukabashyira na t-shirt yawe nzima
sibyo kana shyana kutuka kari hasi cyangwa no kwiturureru bitewe naho ugiye sibyo icyo ni kindi kwikwiza usha kwambara ikanzu yawe ntabwo umwe ikanzu taratse nka zintu zaba mama wenda n'urugero usha kwambara gakanzu kagufashe kadaciye mu mugongo cye niyo kagace mu mugongo atari ibintu bimanuka hari ino yema kwitira nchakuwa guguchwa mugongo wakumva ko igomba kuba ifunze kugeza hano mwijosi no isha kwica mu mugongo ikagarukiza hano ariko izindi ba izica mu mugongo ziva nyine hano ejo sabarangaye kugeza hano neza ikintu cyenda kugaragara uri kubyumva usha kwambara agapira cyangwa sikanzu nziza hano harangaye uko harangaye ndakika nacyo cyabyaguteje cyabyabiguteje sinabiteze No. Uku nambaye ntari binjye ko ndimo kuvuga uko mbyumva. Uku nambaye ntacyozo byaguteze. Ariko nambaye ka kandi hano hose agaragara. Nabijeje zishingiye ko ki? Nabijeje zishingiye ku myambaro y'akobwa bambara. Imyambaro iriho naga imyambaro ni iki? Nari kwishimiye washingiye ku biti ku bagabo bari bukureba. Ariko wasanze ibintu wambaye. Nari nyikomeje. Ntacyo byaje muteje. Amunsi bwo kumunsi mwenza bitrayinga nzende yako ndazambyambende ko icyose bibateze usibye nibyo akenshi usagana wakobwa bambara ibi bintu byerekana their body structure ari abashaka gusinkinga attention reka ducurujije umuntu wambaye imyenda miremire ivuye ku ruzi kagira hasi ariko imufashe umukobwa aba yambaye nabi imufashe bien imufashe kayikana byose ko biteye nawe aba yambaye umuntu wambaye ipantaro imufashe cyane akambara n'agatopu kamufashe cyane aba yambaye nabi nawe namuhanga 50 ku ijana uko biri umuntu wambaye agatopu kagufi kagaragaza umukondo niki jipo igarukije hejuru y'amavi aba yambaye nabi cyane umuntu wambaye jipo igarukije hejuru y'amavi nka hano akambara n'itopu itamufashe aba yambaye nabi aba yambaye neza uri kumva uri kumva cyamuro no tandukanye umuntu yambaye kandi kageze aha nakandi gafata yakageza how comes cyamuro yahise iki na kintu cyamuro ari abantu bagira ko TV bizitandukanye hari umuntu ugira ko TV brakure byijosi hari umuntu ugira ko TV brakure byumusatsi ndagira abo zabanzanire ndakubwira bona gi naratembera miri no ntago twumvikana tunaike ibyo bintu reka turebe none umuntu ugira ko TV bre akurebye mu mavi mu ntege hano uwo muntu cyaka niba ari wowe ari nuyigira kuri abantu sindahura nawe ari nuyigira kuri ibyinda nkuko bivuga ikintu kitwa weakness ku bagabo bimeze nka nef na sis biterwa n'ahantu hagaze ku ikarita y'uri 16 hari ubwifata ko ni 6 ariko ari 19 eh rero ibyo bintu ntekereza ko nabyo byakwiye kuba biri personnel imyambarire hari ahantu ushobora kwambara imyenda migufi yuvuga abantu bakabona ibisanzwe ariko wakwambara imyenda miremire bakabona ufite ikibazo oya tureke ni bitewe bishingira ku muco ku mateka n'uko n'abantu bakuze rero ibi bintu n'ubifata ukabishyiramo emosiyo zingana gutya imijugujugu nyarwanda kuri biki oya ahubwo se turebe umwambaro twese tuvuge n'abagore duhuriyeho niki tuvuga ngo ni umuco ubu dufite n'amwambaro w'u Rwanda umushanana n'abarundi n'ubabo tuta turi ku Rwanda abandi gusina n'abazisinze tuvuge ngo niwo mwenda duhuriyo kuko niyo muzungu ambashe ndambwira this is our tradition kandi atari wo uwo ari we n'uwe tuwemere ko ari wo tuwemere ko ari wo ubona umushanana upfuka he ugasiga he sasa ahubwo imbavu ziba ziri hanze no akabodi ntabwo kabagamisha n'abantu bambaraga cyumuro umwishyana n'imyambaro ibiri nubwo hasi n'umwitero sinshaka kumenya ibya kera amiri ibya kera sinari imari ndashaka kumenya ngewe ibyo nakuze ndiwe ejo bundi bibiri na yezu ngewe nawe urimo kumbaza ibintu uzi karaka umwishyana ndajya nkwibutse ko ari umwitero hejuru nubwo hasi n'agapira ndetse byaba byiza ari akamaboko mwereke imishyana yose nambaye ariko akenshi baba bafite udupira twayo ok hari ababyicira n'abakambara agapira gaherereye hano ibi byose biri hejuru no nawe murimo kwica traditional dress yacu n'abarundi ni yabo n'abanyabotora ni yabo ni yanyu gute se abarundi sinshaka kubamenya ngewe mu Rwanda ni yacu niyo ngiyi ahubwo yake no kuyica wema kwambaramo udupira turerere n'uno badukuremo the thing is bamba no n'udupira
nyine azin ajyo mugundi kumva amabere y'abadamu nta kibazo cyo birashoba aha kunza umwana mu ruhame ke nta kibazo cyo n'amavuna n'abantu benshi bimo kwata ama depression akaye gukoresha plastic surgery ugasanga ibeye yayigeje hari ya si kubera no biranyahuye aho gore n'ahantu bidahuriye plastic surgery kubera ko ashaka ikibuno nk'icyane k'iminaje kandi abizine wa yagihishe se n'ibyo n'ajyishaka no kwinfluencinga abantu plastic surgery aba successful bivuze ngo umuntu umukurikiye influencinga ntacyo bitwe gukoresha plastic surgery kibuno kora ko umuntu afana rekoze biba success bivuze ngo nibindi rero nuko biba bigenda plastic surgery ntane hore n'imyambarire niho nkubwira ngo abo namabere y'umukobwa nkumva ndakoze ushaka nkaye nanyi ndumukobwa ntago bikunda no kankubwira mi niho ndimo kukubwira ngo mukuru wanje sibyo buriya mukuru wanje nzamufatiraho urugero sibyo oya cyangwa ibyo byarikera oh no ngenda okay deference ni televiziyo wagize ibyago uhura nuwa kera ngenda cyarikera ubwo wawe none modobe nirihana uwo murongo none nyine nibyama ko twa influencing bakuru bacu baduhaye urugero natwe twababeze ariko se mmo kutwangiza nago nemera ari nyine nese nagore n'umuntu ufata mukuru n'umuntu idaje tuzeze no kwambara n'umurezi n'umurokore rero iyi si irabasaza nakirikane no ira ngiye nkunze metete yange y'ubukecu isasaza nakirikane onye ejo bundi umugore no kankubwire kankubwire wabonye ejo bundi umugore yafashe uruhinja rw'amezi 10 arusiga mu nzu muri Berso arafunga agenda ayigira muri vacation muri trip n'abashuti be iminsi 10 asa umwana yarumye nta biryo nta mata nta mazi asa umwana yarumye nawe ehe icyo nabikundereza kwekaye mu foto yambaye utwo tuntu dufatiye hano ari ku mazi ariko nagira imyenda y'isho umwana no ntabwo imyenda y'isho umwana ariko yakurikiye iki na yakurikiye zantuza uwoze cyane tuzi n'abantu cyo gahinda bukunze oya ari n'abantu ariko bakora igihe kandi bambaye imishinga hari n'umubyeyi akubwira ati arakora igihe bambaye imishanana abo basi mbanze nawe ukora muri discipline aho kankubwira all right reka bihutse ko turi kuganira ku kintu kitwa imyambarire muri community nyarwanda ndetse ngira ngo mbibutse ko ndi kuganira na Cyomoro Audrey Rutagengwa akaba ari umukobwa w'iki gihe ariko nabyo turi ko uri kurebera muri mentalite ya kera gusa ntacyo bitwaye ibitekerezo bya Cyomoro ni bya Cyomoro nyine ndetse n'ibyo badukurikiye ni byadukurikiye kintu abakorera ni ukubaha umurongo ndetse n'ibintu mushobora gutekerezaho mu byo avuze ushobora gutoramo ukunze ukaba wabidevelopa mu buryo bwawe cyangwa se waba ufite inyunganizi ukatwandikira hasi muri comments cyangwa se ukaba waduhamagara kuri nimero nazo ziri hasi ku kiganiro ngiye kubabwira ndi Amir Mbera nkaba mfite uruhare kuvuga ngo imyambaro mito cyangwa mike ntacyo bitwaye Cyomoro ntabwo twemeranye ko aravuga ko kwambara imyenda migufi biteza ibibazo abagabo biteza ibibazo ku minota tubamo bituma umuntu agufata mu isura utariyo ariko nyamara ibyo byose niko twagiye tubibona umuntu nubundi wagutereta cyangwa se wagutesha umutwe wakubonamo nk'umuntu wicuruza ntabwo ushingira ku myenda bambaye muzi n'abatereta abambaye n'imyenda ya uniform bibaho cyane kuko niba twarabonye ko mu kazi harimo ruswa y'igitsina iri hejuru kandi abantu benshi mu tuzi turi corporate baba bafite corporate clothes bambaye imyenda n'ubundi basa naho nk'uko cyo mubivuga bikwije ariko ruswa igitsina mu kazi kuri level hejuru cyane bivuze ngo imitekerereze y'umugabo uri kureba ishobora kuba ifite wenda yanduye ishobora kuba yakora ibyo bintu bivuze bidahwitse ariko bidashingiye ku myambarire y'umukobwa ari kureba nicyo kintu nahoze mvuga kuva kare ndetse nkabangira ngo dusoze nsaba umutumirwa wacu kuba yatanga take away message cyangwa se message waha abana b'abakobwa bacyambara imyenda utekereza ko idakwiriye wababwira ngo iki cyombo ngiye kintu nababwira ejo ngiye gusorezaho urabona aba benshi bemo kwambara imyenda nangaga ngewe y'iki buriya hari stage and dusimuka mu buzima twakora tukayifuza bo bakoze ababyeyi bakiri so strict cyane gutya nimba ari umwenda ashaka kwambara umugufi akabika mu gakapu akambara nyuma y'igipangu so rero ubu abonye freedom abonye liberté nibwo ashatse kuwambara njye nta nubwo mujaji nacyo kumva nyine nawe yifite ikibazo cya stage yasimbutse ku bana bato bakambara nta kibazo ariko ku mukuru utangiye kujya muri public atangiye ku developing ibice by'umubiri n'ibiki numva ko yakabaye yikwiza cyane ubwo abato cyaze katubarire nko ku myaka 10 kumanura cya 12 kumanura nawe je 12
yatangiye akajya yikwiza kandi wakambara ibintu bigezweho usaza tuvuge wenda Gucci n'urugero se cyangwa za Dior cyangwa ibindi basore n'izindi kampani zikora imyenda ntabwo akora imyenda gusa y'ubusa ni iriho myiza kandi ifite ama izina rirenze irahari kandi yambitse koko imyenda mizima igaga kandi na classic ndetse nahenze rero nge cyo nabaye najya ukobwa b'u Rwanda uri akwambara ukikwiza icyambere biba bi classic cyane cyane kandi nawe bigwa confidence ahantu uri ndetse nuje ku approaching ajya imitsi yishyiriraho ndetse akajya n'uburyo aza asa muce bugufi ukuntu icyaka biguha buriya tuturwana na repetition mu buzima nandi umuntu usanga akura ugasanga past ye cyangwa izina yagize ahambere ririmo kumwangiza so na repetition yawe n'ugutanga urugero n'uwo tuzahura nzambwira turiya mukobwa ndamuzi mu mukobwa nyine umeze gutya na gutya ndetse n'imyambaro ndayihamya neza rero numva ko no gupfuka baragutera amatsiko ami byagutera amatsiko kumbona mpfutse nk'ubu kumbona mpfutse byagutera amatsiko kumbona byose biranze kuko n'amatsiko ugira ikintu kiri hanze cyane cyane kandi buriya kwikwiza nta kuntu bisa nawe kandi uba wicaye mbaye namba y'akantu kagufuza ibintu kwa nicaye kamera iri kundeba iki nicaye meze gutya amira iri kundeba manura ndwana n'ibintu ugasanga nabyo cyakizo nca gutanga kwa kunyine focusinga muri kamera cyangwa kujya gestures nkora birimo kwanga kwe y'ikindimo kurwana no kumanura wa mwenda naguze unduhije uhenze kandi mugufi rwose ni cyumwe nagira ngo nanjye kireho akanjye nk'umu host ariko akanjye ntabwo karibwe kanini ubukara bagashimangira icyo muravuze cyo muro arakoze cyane kutubwira uko abitekereza n'uko abyumva ndetse nkabamushimira muri uyu mugoroba ku nama agiriye abana b'abakobwa bacyambara imyenda itari myinshi cyangwa se avuga ko idakwiriye cyangwa se idahagije ariko nagira ngo mbabwire n'abambara iyo myenda ihagije ko namwe ageze mu kagabanya tukabona basi ko muteye Ago bongere cyangwa no muhuti. Ciao ciao kigana nakagaruka twari turi muri Focus Trend Podcast nk'ibisanzwe ngiye ukibagezaho ndi Amin Mbera ndetse mfatanije na Cyo Murodre Tagengwa. Nakagaruka.